Mu kagari ka Kibare mu murenge wa Gahengeri mu karere ka Rwamagana abahatuye ngo kubona amazi byabagoraga byabasabaga kuvoma y'ibishanga kandi nabwo kuyageraho nibiborohere kuko bakoraga urugendo rurerure. Ivomero ry'amazi twabonye ni igikorwa gikomeye cyane kuko mu murenge wacu wa Gahengeri mu kagari ka Kibare n'ahantu tutagiraga amazi twavomaga mu misozi ahantu kure buryo kubona amazi byatugoraga cyane. Ariko kuba twabonye amazi ni ibintu bishimishije cyane. Yewe twari dufite ikibazo gikomeye cy'amazi ku buryo rwose bitari bitworoheye. Tujya kuvoma kure tukagenda umwana wagiye kuvoma ntabwo yazaga ngo yige. Ariko ubu twishimye cyane rwose twanezerewe byaturenze. Ubwo hizizwa ku munsi mpuzamahanga wahari w'amazi abatuye muri aka kagari uyu munsi uje usanga bahawe amazi meza aturutse ku muyoboro wubatswe na Water Aid kufatanye n'abandi bafatanyabikorwa. Ubu abatuye aka kagari ka Kibare baravuga ko ibikorwa by'isuku n'isukura bigiye kurushaho kunoga. Bizaturinda kuvoma kure kandi mu isuku n'isukura bigende neza kubera ko ahantu hari amazi habaho gusukura ibikoresho abantu tukoga amazi neza iyo hageze ibibazo byose birakemuka. Kuba bayaduhaye isuku n'isukura bigiye kongera kugira imbaraga ndende twirinda izi ndwara ziterwa n'isuku nkeya kuko ikibazo twari dufite ahanini cyari cy'amazi. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buvuga ko buzashyira imbaraga mu kurinda ibikorwa remezo bahawe. Icyakora Bwana Rajab Mbonyi Muvunyi uyobora akarere ka Rwamagana akavuga ko ngo uyu muyoboro w'amazi uhuzuye ugiye kuba igisubizo cy'indwara zituruka ku isuku nkeya. Icya mbere ni ugukomeza kunoza isuku n'isukura kuko igiye kwiyongeranyira murabizaho amazi meza yageze umwanda uragenda. Ariko hakaba n'ikindi cya kabiri cyo kwirinda COVID kuko amazi meza no gukaraba kenshi mu intoki ni zimwe mu ngamba zikomeye zo kwirinda ikwirakwizwa ry'iki cyorezo. Ubwo navuga ibijyanye n'isuku n'isukura, kwirinda icyorezo cya COVID ndetse no kwirinda indwara zimwe na zimwe zavaga ku gukoresha amazi adasukuye neza ndetse n'indwara zavaga ku isuku nkeya. Ubuyobozi bwa Water Aid bwagize uruhare rukomeye mu kubaka uyu muyoboro w'amazi butangaza ko bwabashije no kubaka imiyoboro y'amazi yageze ku bigo nderabuzima birindwi mu gihugu hose. Pipelines and water points were constructed, 10 permanent hand washing facilities were built as a result. Hubatswe kandi amavomo rusange 15 mu gihugu ndetse hanubakwa n'ubukarabiro rusange 10. Uyu mushinga watumye abaturage bagera ku 141 bagerwaho n'amazi meza mu gihugu. Icyakora bikaba byaratwaye asaga miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Peter Crevanizeyimana, TV1.